Gake gake urebamo. Ndi kubwira abantu badukurikira ko aho vuba vuba, kubera iki ducisha imodoka hariya ku ruhande, tukavuga ngo turapimaho urutugu hagati na hagati, niturangira dukate iburyo tujya imbere gushaka umurongo w'amakona? Tuba tugiye gukora ibintu bisa nkaho iyi modoka yanyuramo hagati na hagati gutya. Ongeraho aho sawa. Guterayo kuriya bisobanuye ko imodoka ihita ijyaho mu buryo waba waturutse mu makoni inyuma, ukazamuka ugahagarara hariya. Buretse inyuma igende, buretse ikona rya nyuma. Gabanya, gabanya umuriro wihuse, ntabwo byahura. Nizere ko utari ku muriro rwose, nizere ko utari ku muriro. Kandi abanyeshuri banjye, aba ari ubwa mbere aciyemo, ni wa musaruro wo kuri bordure mujya mubona asobanura. Sawa, ni wa musaruro wo kuri bordure. Hanyuma nahura n'aba bantu bize iyo ngiyo, bakiga ibintu bidahura, teraho, namubwira nti ibi bintu rwose uratega nikoreremo, bakangwaha ngo iki? Hano turigisha nsimbura ibi byo mu kibuga. Bano mba narahase circulation, gera muri ya ntambwe hafi n'ikona. Aba bantu ko mba narabahase circulation, barayisinze, yarababayemo icyuma circulation, bagera umva bakabinywa nk'amazi. Nshimira kandi ko nongeye kugaruka muri système rwose. Nshimira cyane abantu bitwa RCN Nyarugenge District. Ndi hano ku bwanyu. Igira imbere, igira imbere, iga neza circulation, hagararaho, ibindi bizikora. Ko yagiye agezeyo urutugu nawe, ni ubwa mbere ari guca mu makoni. Sawa, bukase amapine, witurize, witurize, urayakata ugategereza rwose. Ubu ikintu gikomeye tuba twaje kwiga ni iki? Ni se guteraho. Genda witonze, witonze, terebye vuba vuba. Ari abahanga, ariko reba muri rétroviseur ushaka umurongo w'amakona. Uwuterekaho bye, uhagaze utaragerayo. Terekaho bye, terebye vuba vuba. Oya, nturenzeho akantu, shyiramo reverse akantu gato, shyiramo reverse, urenzeho akantu gato. Ntabwo ureba ikona rya nyuma. Iyo urenze ugaruka inyuma ho gato, ntawe ukasa. Tsimbura aho, sizimyara. Twagiye ku ikona rya nyuma, ikona rya nyuma. Ibanga ni gahoro, ni gahoro ibanga, ibanga ni gahoro. Kandi ntuhagararemo, genda udahagararamo, udahagararamo, udakora ikosa ugahagararamo. Bano mba naritoreje guhera kuri zero, baba ari abahamya kandi biviriyo avuga ati: "Nabonye umuntu witwa mwarimu Albert ntuzanyigisha." Nakubwiye ko bino biba byoroshye, upfa ku wowe usabwa gutwara neza mu muhanda, ibi biroroha.